Aha turi ni kuri gereza ya Nyarugenge iherereye mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge nk'uko byumvikana. Aha hagiye kubera umuhango wo gutanga impamyabumenyi ku bagororwa n'imfungwa basaga 600 bamaze amezi 6 barimo kwiga ibijyanye n'imyuga n'ubumenyi ngiro. Ni abagororwa batandukanye muri gahunda guverinoma y'u Rwanda yatangije ijyanye no kwigisha abagororwa imyuga kugira ngo nibasohoka bageze mu buzima busanzwe bazabashe kwibeshaho. Muri uyu muhango umuyobozi wa gereza ya Nyarugenge yagaragaje ibyagezwe muri ayo mezi 6 agaragaza ibitandukanye abagororwa n'imfungwa bize, agaragaza ko ari igikorwa cyiza gikwiye gukomeza ndetse hakongererwa n'ubushobozi kugira ngo babashe kwigisha abagororwa batandukanye. Uyu munsi by'umwihariko twateraniye aha kugira ngo twizihize gutanga impamyabushobozi ku nshuro ya mbere muri gereza ya Nyarugenge zihabwa abanyeshuri bize imyuga itandukanye. Gahunda y'imyuga n'ubumenyingiro muri gereza ya Nyarugenge yatangijwe ku bufatanye bwa Leta y'u Rwanda na Ambasade y'Ubwami bw'Abaholandi. Dushimira cyane kuri uyu munsi. Iyi gahunda yatangiye muri Gashyantare 2021 harimo imyuga 4 ariyo ubudozi, ikoranabuhanga, gutunganya imisatsi n'ubukanishi bw'ibinyabiziga. Kuva iyi gahunda yatangira muri gereza ya Nyarugenge amaze kwiga abanyeshuri 591, muri abo 209 nibo bashoje muri iki cyiciro cya mbere bakaba bagiye guhabwa impamyabushobozi. Muri bo harimo abagore 106 n'abagabo 103. Akaba ari ibintu byo kwishimira cyane. Muri gereza ya Nyarugenge higanjemo urubyiruko kuko bagize abarenga 70%, batarengeje imyaka 35 y'ubukure. Gahunda ya TVT ikaba yaraje nka kimwe mu bisubizo bifasha urwo rubyiruko kugororoka no kubasha kwiteza imbere nyuma yo kurangiza ibihano bahawe no gusubira mu miryango yabo. Bamwe muri abo barangije uyu munsi basubiye mu buzima busanzwe, babashije gukoresha ubumenyi bakuye muri aya mashuri biteza imbere mu kwihangira imirimo cyangwa mu kubona akazi nk'uko muza kuyumvira mu buhamya bwabo abatashye. Nk'uko nabivuze mbere, turashima ubufatanye bw'abafatanyabikorwa muri gahunda ya TVT kuri gereza ya Nyarugenge. Tukaba tuboneyeho umwanya wo gusaba ko hakigwa ku cyifuzo cyo kongera umubare w'abiga n'umubare w'imyuga bijyanye n'umubare w'ababikeneye. Tukaba tunasaba ko hakwigwa ku buryo abarangije aya mashuri bafashwa mu kuremerwa bahabwa igishoro kibafasha gutangira kwikorera, yaba ku giti cyabo cyangwa bishyize hamwe. Cyanyuma nuko harebwa uburyo bwo kunoza ubufatanye n'urwego rw'abikorera kugira ngo abarangije aya mashuri babashe kubona uburyo bimenyereza umwuga bikabafasha kwinjira ku isoko ry'umurimo. Mu nyigisho nyinshi rero bahabwa zigamije kubahindurira ubuzima harimo n'izo kubigisha imyuga n'ubumenyingiro kugira ngo nibasoze ibihano bahawe bazabashe kubona akazi kababeshaho cyangwa se kwihangira imirimo, bityo batandukanye n'icyakongera kubashora mu byaha. Ni muri urwo rwego RCS yatangije gahunda yo kwigisha abagororwa imyuga n'ubumenyingiro mu buryo buteganywa na gahunda za Leta. Izo nyigisho zitangwa mu buryo bwo gukora biga imirimo inyuranye y'imyuga, bagakorerwa isuzumabumenyi ku bufatanye na IPRC zegereye aho gereza ziri ndetse n'ishyirahamwe ry'abanyamyuga ryitwa STECOMA, Syndicat des travailleurs des entreprises de construction, menuiserie et artisanat. Abatsinze bagahabwa impamyabumenyi zibafasha kuba babona imirimo hanze aho bari. Muri rusange buri mwaka abagororwa bagera ku 600 bahabwa impamyabumenyi.
ubundi buryo bwo kwigisha bukorerwa muri RCS ni TVT schools zubatse ku magereza aho bakurikira amasomo yemejwe n'inzego zifite imyuga n'ubumenyingiro mu nshingano zazo ndetse nk'uko nabibasobanuriye iyo gahunda nk'uko mwayibonye muri iriya filime mbarankuru ikorerwa muri gereza eshanu tukaba twarayiteyemo inkunga n'ubwami bw'Ubuholandi binyuze mu ishami muri ambasade yabo iri hano I Kigali muri izo gereza eshanu nabo kuri uyu munsi barimo guhabwa impamyabumenyi nk'uko n'aba ngaba bigiye gukorerwa hano so abanyeshuri ba mbere nk'uko byavuzwe batangiye kwiga muri Werurwe umwaka ushize nuko byari bigoranye mu bihe bya Covid ariko twakomeje kugenda dukora duhanganye na Covid ariko tukaniga uyu munsi rero tukaba dufite 663 barangije ndetse hari n'ikindi cyiciro kirimo 599 nabo barangije icyiciro cya kabiri ariko bo bakaba batarakorerwa isuzumabumenyi n'urwego rubishinzwe kugira ngo bemeze ko bahabwa impamyabumenyi hari ndetse n'icyiciro cya gatatu cyatangiye kwiga kigizwe na magana n'abanyeshuri 617 nabo mu bihe biri imbere bazabarangije bityo umubare ukomeza kugenda wiyongera banyakubahwa muteraniye hano nk'uko byavuzwe n'uriya mutangabuhamya zimwe mu mbogamizi tugifite ni uko amashuri akiri makeya kandi n'ahari akaba atari ku magereza yose ndetse akaba afite kapasite ntoya nk'uko mwabibonye dusura aho bigira mwabonye ko higa mubare mutoya twifuza ko byakwikuba kabiri bakaba benshi ku buryo ku munsi nibura wavuga uti nigishije abanyeshuri ijana muri buri trade ku buryo hano hari trade enye bwajya ku buri munsi hajya higa nk'abanyeshuri 400 tekniki imyuga n'ubumenyingiro ni imwe mu ntego igihugu kihaye yo kuzamura ubushobozi abaturage gutanga imirimo ndetse no kuyiteza imbere abarangije muri aya mashuri bakangurirwa kwihangira imirimo kuko birashoboka ndetse no guhuza imbaraga n'abandi bakaguka bagaha imirimo n'abandi iyo abanyagihugu bafite imirimo bakora biteza imbere bateza imbere n'igihugu ndetse bakanasagurira amahanga ibi nibyo namwe tubifuriza by'umwihariko tuzi ko abagororwa barangije kwiga muri aya mashuri barushaho kwiteza imbere bagateza imbere n'imiryango yabo haba igihe bakiri kugororwa cyangwa igihe baba basubiye mu miryango yabo mwebwe mushoje aya masomo uyu munsi mwashyize imbaraga nyinshi mu kwiga kugira ngo mubashe kurangiza aya masomo kandi muhabwe impamyabushobozi muzakomeze murangwe n'umurava wiyongera ku ndangagaciro mutozwa ibi bizabafasha kubyaza umusaruro ubumenyi mwabonye muhanga ibishya bibateza imbere banyakubahwa muteraniye hano bagororwa musoje amasomo ubutumwa tugenera mwebwe abasoje amasomo yanyu kuri uyu munsi yaba bamaze gutaha ndetse n'abakiri muri za gereza nuko mutagomba gupfusha ubusa amahirwe akomeye ndetse n'icyizere gikomeye igihugu cyabagiriye amasomo mwize azababere impamba azababere impamba izatuma murushaho kuba abanyarwanda batongera kwishora mu byaha ukundi ahubwo muzabe mufite ubushobozi bwo kwihangira umurimo guhakaza abandi mwiteza imbere kandi muteza imbere igihugu cyanyu muri rusange na mbere nahuguwe mu ndimi sa tuza kugira no mu bijyanye na TVT iyi programu mfatiye certificate twahungiye na ku cyiciro ku giti cyanjye nahuguwe mu bijyanye na ICT nize computer application ariko kugeza ubu ngubu impamvu yatumye mpitamo kujya kwiga ni ukugira ngo ndebe ko nindamuka arongeye gutaha ntazongera kugwa mu cyaha nk'icyo naguyemo mbashe kwihangira umurimo kuko badushishikarije kwiga imyuga kugira ngo nanjye nzihangire umurimo
bityo ejo cyangwa ejo bundi ntazongera kwisanga nongeye kugwa mu cyaha nk'iki ngiki. Iyo ni ubuzima busanzwe ikoranabuhanga urebye isi turimo, ikoranabuhanga risa nk'aho riyoboye isi, ibintu byose turimo, ibintu byose bikorwa hano mu isi, ubona ko ibyinshi bigendera ku ikoranabuhanga. Rero njye nahisemo ndavuga nti bityo mbashe kujyana n'isi, mbashe kujyana n'icyerekezo isi irimo n'igikoranabuhanga, bityo ibintu bizajya cyangwa se innovation zajya ziza mu buzima zajye mbasha kugira icyo zikore, nzajye mba nda update kugira ngo ngire icyo nikorera ndetse mfashe na bagenzi banjye kureba ko twakomeza kuzamurana muri ubu bumenyi. Abavuga ibyo ngibyo barabeshya, barabeshya kuko abo ba Rusesa bagina n'abandi bose mwumva, tuba turi kumwe hariya turaganira turakina imikino yose mu mwumva ibera mu magereza byose tuba turi kumwe, nta kibazo na kimwe, n'abafungwa nkatwe n'abagororwa nkatwe nta kibazo. Abo bavuga ngo abantu baba mu myobo ubwo sinzi hano babikura, n'abantu nkatwe nkatwe twese nk'uko mubibona urugero ndebye ntago bavuga ngo mba mu mwobo, mbese ubwo ntibavuga mu mwobo ukaba ugaragara nkanjye. Ibi ni ibintu by'ingirakamaro cyane kuko bifasha nk'uko mwabyumvise, bifasha abantu bavuye hano gusubira mu buzima busanzwe ari igisubizo kuri sosiyete kuruta uko basubira muri sosiyete ari ikibazo kuri sosiyete, bikajyana n'uburyo abantu baba bahawe n'inyigisho nziza zo kubagorora. So ni ibintu by'ingirakamaro cyane, ahubwo bikwiriye kongerwamo imbaraga kugira ngo umubare uzabe mwinshi natwe bizatugereho. Nanjye nubwo nize amategeko ariko nanjye numva hari ibyo nifuza kuziga mu minsi isigaje ahangaha, ni gahunda bizaterwa, ariko nanjye nifuza kwiga imyuga kubera ko njyewe nabaha ubuhamya bw'uko nabaye hanze, nabaye mu bihugu byinshi, ndababwiza ukuri hari igihe nko mu bihugu nabayemo za South Africa narebaga abantu bize ibintu by'imyuga uburyo basarura amafaranga, twe twariza amategeko n'ahantu ushobora kuyajyana ngo ubone akazi, nkavuga niyo biza kuba ari nko gusubira inyuma, nari kwiga imyuga nanjye aho kugira ngo nige amategeko.